Ababwira ati abashinzwe marketing uyu munsi baraza kutwereka gahunda yabo ukuntu yaza kugenda. Ntabwo yikoraho. Sir. Boss. क्या कहा मैम ने? Umukobwa se amenye ko ari weho w'umukire, yakubwiye ngo iki? मैंने उसे बताया। Ah, ntabwo ndamubwira ko ari njye munyamafaranga, ntabwo ndabimubwira. क्योंकि 1992 Ngo muri 92 papa yari atunze amamodoka za gikere eshatu. के चाचा। Oncle wa papa we ngo arayamuguguza. अब उसकी अपने चाचा। Umwana w'umukobwa ngo arifuza gukira kurusha papa we, nako uwo oncle we wagambaniye se. Sir, अगर आप उसे बता देते तो तो उसकी मुझसे ज्यादा अमीर बनने की। Uriya mukobwa iyo mubwira ko ndi umukire, wabona nanjye ari kumbwira ngo azashyingiranwa nanjye ari uko ari umukire kundusha, arakubagana. दरअसल सच तो ये है कि Niyo mpamvu navuze nti reka dukomeze ino mikino yarimo nyine, mbe mbimuhisha, abanza agure mu modoka ya tatu. Katorore, komeza imbere. Ariko umusore urabizi. ये फ्लैट मैंने उसके लिए खरीदा। Hari inzu naguze nziza. सोचा था अपनी असलियत बताने के बाद उसे गिफ्ट करूंगा, तो वो तो हो नहीं सका। अब इसे किसी तरह उसके हवाले करना है। Uriya mukobwa genda umuha inzu, iyi nzu ugenda uyiha uriya mukobwa, ariko ntamenye ko ari inzu uyimuhaye nyine. Mushaka ukuntu boss nyine ntabwo avuga amagambo menshi. Fata urufunguzo, ni urufunguzo rw'inzu nziza naguze, ushaka ukuntu umuyiha uriya mukobwa kandi ntamenye ko ari njye wamuhaye iyo nzu. Urebe umukobwa bidatinze yaje hano kugurisha imikufe ye, ubuntu bw'ubuzahabu bw'imikufe ye aragurisha. Mwakire, mwakire ku iposita. बुरी नजर से दूर रहे। Umukobwa yahise agura akamodoka ka mbere, buno bumodoka nyine tubaze mu manyarwanda nka kamwe ka Victor mu ndikwe 200 000. Yarakaguze akamodoka ka mbere, atwika karitsiye koko. Kumbe dore BMW umusore nizo agendamo, araza yaje gusura umukobwa, akayiparika hano nka Nyabugogo, ubundi akaza mu gatsatiyo kanyanyomba aje kureba umukobwa. Muko bitese waguze ya modoka? Mbega umukobwa ugira gahunda we, mbega umuherwe anjye! Ariko ndategurana, barabikubwiye, sindi mugenzi wawe. Karatwika ariko karabwira ati niyo nakira sinzakwanga, ndabizi warakubiswe musore. इसलिए गाड़ी खरीद ली। Urabona naguze imodoka ya mbere, iragenda se ubu? मजाक उड़ा रहे हो। Wa kigoryi, uri gukina? Ngaho ndatwara, ubanza uyumve neza. Bana bato, kumbe menya umukobwa atazi n'imodoka. Dutwara urebe. Yeah. Imodoka bagiye kuyitahana igikeri. Umusore ni umukiri, imodoka ntabwo aba yiyumvisha ko izi modoka zigenda. Iryo jambo rya mbere, iyi modoka ubu iragendara? Hari igihe murana Victor akavuga ati: "Vic, iyi modoka yawe iragenda koko?" Radio है, रेडियो चलता है। We shyiramo na radiyo n'umuziki, nashyizemo akabindi inyuma yo do do dore.